Intasi y'impyisi yabira amaka. Garukira aho shenge iga kumenya igeno n'icyo ugenewe, unoze ingendo utazagoka ukabura ingoma wari ugenewe, ijabiro hakazateka undi ari wowe gikomangoma. Wikunda intati igutangariza ibihuha, ugatwarwa n'ibyo ukakurizaho gutuza, ukumva utunganiwe, ugatora itiro rwose kandi wugarijwe. Dore uraterwa ntiwite kumenya aho igitero giturutse, watsinda ntumenye ibyo watakarije ku itsimbaniro, ngo nutagera ugereranya agaciro k'iminyago utabarukanye n'ak'ibyo watakarije ku rugamba. Ese ko amagara aguranwa amagana, ni iki wagurana ubuzima? Nubwo amata aguranwa itabi se ngo iyo ari cyo umutima ushatse, roho wayinganya iki? Yewe amagara araseseka ntayorwa, yaterwa hejuru buri wese agasama ye, yasigasire rwose ni wo mutungo utunze uruta iyindi. Nawe se iyo nshinzi ngo ni Sekibi igushuka ikagusiba isura nsa yuje ihoro wahoranaga kuri roho, aho guhogora ugasetswa n'uko igusize amase, ugashimishwa n'uko yagusigiye isahani yisesuye amafunguro ateye amerwe, nyamara nturore ko yayasize inyuma y'umushibuka utabasha gutoroka, ukagumya utaguza rwose ugana urupfu. Ese aho ntuzaganya nutabasha kugera ijanja ku mbehe wari utumbiriye? Ni intasi y'impyisi nuko yabira amaka, iraducaca ikamenya ibyo dushaka, ikabidutega mu nzira zo gucumura, tukajagurika tukareka inzira itugeza aheza hazira amaherere shenge. Utagira isoni ya ruvumwiyo, itugira abashizi b'isoni mu mvugo tukaba ibyihare bihara amagara n'amagana, ngo kugira tugere ku yindi ntera tugaterana amagambo, ndavuga ayatameshe n'ay'ibiterasoni n'ay'ibishegu, tugasheka twese ngo naka si umuzigo yashyize hanze ararenze bwahe bwoko ajya ko yarenze ihaniro n'umuzigo w'umuziga ukamubana umuziro. Erega nta mugabo utagira icyo aziririza, utazira imvugo itanoze, ubugabo bwe njye mbona bukemangwa, wasanga yarabyirutse bwaramaze kugabwa, akagabana ubusa akeka ko ari bwo bugabo. Iyo igira itya ikadutera kunebwa, kwanga igitebwa shwida, kuyoboka iy'ubugwari ngo oye, ubujura bukatwugariza, naka bagashyira hasi bakadiha, inkweto bagata hirya, umukandara ntawe ugacigatira, rubanda ngo umujura ni uwo, ntibigutere n'isoni ngo wumve ikinegu, utuzima ni ubu. Uzi ko itubibamo urwango, ukanga uwo mudafite icyo mupfa, ukamupfana ntacyo umushinja, ngo mba numva nta cyiza mwifuriza uretse kugira ibyago no kurimbuka, ukica umuntu mu mutima, ukamushyingura akiri muzima, wamubona isesemi ikabira isereri ikaza ukenda kumukorwa, ubitewe n'ishyari n'amatiku, ubwibone n'ubupfura buke. Simvuga ibi nk'incyuro, si n'uwo mbwira, ndivuga njye mvuga wowe, nkabwira n'uriya, ngo twe namwe na bariya bose duhinduke, tumutsinde rwose ibye si iby'i Rwanda. Uzi n'ibindi, ntivuga ngo ukagira inkuru n'umunwa wo kuyibara. Ko nanjye sinzi kuwukoresha ra! Ubone ngo umukazana wanjye agira atya ampa ibitenge bibiri rwose mu bukwe bw'umwana wanjye nibyariye, nkamwonsa nkamukuza, nkamwurihira amashuri ndetse ahenze, nawe ngo ampaye za makado, ntampe nibura ibyiza ngibyo umukazana wo kwa Nyirasafari yamuhaye, njye nahise mwanga rwose, yanteje ikinegu n'ikimwaro, nta mukazana umurimo, najya kubyara ntakambwire sinzamuherekeza mu bitaro, yewe ntateze kumbyarira umwuzukuru azaba ajye yifasha. None se mubyeyi, kuko kwambika ari we umenya urugukwiye, ukaba utaramubwiye impano wifuza mbere y'uko aza, umuhungu wawe wareze ko wamureraga n'umukobwa arerwa, ibyo utahawe n'umugabo wagushatse, ntubigurirwe n'uwo wibarutse, nawe ntubyihahire, ntunabihabwe n'ababyeyi bawe, kuki ubitega ku mukazana? Ese ni wowe wo kukumara ubukene? Ahubwo ni mu cyaro, umva noneho mu murwa. Mwana wa, turiya dufoto rwose wanyeretse, yewe uri kumwe n'umukwe wanjye muri ku mazi ni twiza pe! Mwana we mwari mwaryoheje, Ndabikunze pe, uzi ko ndinze ngana uku, uriya ataranjyana ku mazi ngo turye ubuzima? Kandi rwose mwana wanjye urabona nanjye mba mbikeneye rwose, bazamumbwiriye nimujya kongera gusohoka nanjye mukantumaho tukajyana ku mazi rwose no muri hoteli ko hangwa neza, cyane ko mwe muzi uko bigenda rwose mbafite hafi mwajya munyereka uko bigenda. Wenda ndakabije niba umubyeyi w'umunyamujyi atari we ukabije, kumva yakwizihirwa yanitse amahahari imbere y'umukwe ku mazi, erega zirahiga bamwe bakabihirwa urwango rukabira. Cyangwa ugira ngo Sekibi ni umuntu, aradushuka tukohoka, akadutenguha tugahora dusuherwa. Bana umugore mu cyaro muhuza kandi muhuje intego ari ugukorera hamwe no gutera imbere, Rurema abigeho abihe umugisha, mukore bikunde mugere kuri byinshi, uwakubahaga nk'umuganje mukennye agutenguhe mukize, aguteshe icyizere cy'ubuzima, abuvurunge rwose umwumve wibaze niba ari we, umugabo utazi kuryoshya wuzuye igihu mu maso, icyaro nicyo kimwuzuye, nta mugabo umurimo, atangire kwisohokanira n'inyigaguhuma zidafite icyo zihomba, azihonge ibintu n'ibindi, ibyo mwaruhiye bihuhwe n'umuyaga musigare muririra mu myotsi. Ngo ni umugore se gusa? Reka da, wavuze se umugabo ukuzi nagukunze, abona uri igishongore ntawuguhiga, uburanga uburusha bose, igihe kigere shitani muhuma amaso atangire kubona utwana tuzunguza hasi aturukonda, asambire byinshi abure na duke, ashyitsa ngo wabonye isha itamba ngo atane urwo yari yiyambitse, utwo mwari mutunze dushirire mu mahabara, abana mwabyaye babure amarezi. Si ukuvuga njye ndavuga n'akari murore, Rurema ndinde gushira isoni gusa maze nimare ishavu. Ibyago bibaho rwose keretse udatuye i Rwanda, nubwo njye nsanga ariho harangwa bike, ubundi twakaranzwe n'amashimwe. Umuntu arware kanseri n'umwijima, igifu hafi aho n'izindi ndwara zikomeye, niyumva uburibwe ngo abaturanyi mfite aha se batume ntera imbere, n'ishyari ryabasabye umutima, baranyishe bo gatsindwa, abibibe mu byo wabyaye, naka yitwa umurozi atyo, abana bakorana umunabi ngo ajye njye, yorore inkoko norora agaca, yihaye kutumara nta mahoro azaronka tukiri imusozi. Erega urwango rugashora imizi, ikagwa ku iriba rwose si ugushisha, bamwe bakimuka cyane ngo bahunze inzigo, aho bagiye byakunda ngo nturora, naho byakwangwa ngo yankurikize umuruho nyakwicwa n'umuvumo, umve mukeye bene aka kageni, nyamara shenge imvano ari ukutamenya. Sekibi yaradufashe aradukomeza, ahera ku boroheje ntiyasiga abakomeye, yibasira abato atibagiwe abakuze, dutera Rugira utugize intimba, tumuhisha amaso tumutera umugongo, kabone n'ubwo twatsinda bigakunda, ariko tumaze kuba imbata z'uburoko bwe n'imigozi y'ibiboko yatujishaga iracika tukananirwa kugenda ngo duce ukubiri n'uburiganya bwe. Sibwo ateye inda umukobwa wo kwa runaka, akimubwira amutere utwatsi, amutsembere rwose ateho amukurire inzira ku murima, ati iwacu batera inda ntibayitera indaya nkawe, imanika amaguru aho ibonye ikaraya aho igeze, ntaho nkuzi ndanakwiyamye utazanyanduriza izina. Nyamukobwa agataha atumva atabona, agahinda kamushengura, akarira yo kwarika, ababyeyi babimenya ati twaruha twaruha, habyaye abatwibarutse naho twe tubyiriye icyomanzi, akabyara agowe akarera agotse, umwana agakura yavamo umugabo, Ise ngo yemwe nahemuka rwose, uriya ni umwana wanjye, namutereranye atari njye, nabuze uko mbyitwaramo. Ngo uwo atarwanyeho mu ntege nke aramurwanaho atekanye, akavuga amagambo n'amagambure, yaruha agataha. Sibwo habaye ibirori, umwana agacyuza ubukwe, yizihirwa no gushima nyina wamwitangiye, undi agashinga urubanza ngo yubahwe nk'umubyeyi. Se w'umwana ingofero nziza batake mu ruhanga, isando itatse amasaro, mbese agaragare nk'umutware ushinzwe umutware, ashimwe ko yabyaye ariko ntagawe ko atareze. Kugira ngo kandi ubwo ngo ntibizane imihare, erega ibyo mvuga si ukubeshya. Kanatsinda ntawe utashukwa ngo agwe mu manza aganya n'ubushukanyi bwa shitani, ariko icy'ingenzi ni ukudaheranwa ngo woye kurwanya ibishuko by'umutsinde rwose, kandi urabishoboye. Ngo naho wibeshye wibuke kwisuzuma, wigaye usabe imbabazi n'icyemezo cyo kutazasubira. Intasi y'impyisi yabira amakara, ikatujijisha ikaduca icyuho, yaguca mu rihumye ntitwigire ku byo tubonye, ngo duhindure umuvuno, tukaguma mu icuraburindi, tugahinduka ababi bidakwiye, tukamarana duhindanya isi, tugasubiranamo ntacyo dupfa. Twe isi yagakwiye gutegaho amakiriro, tukaba ari twe tuyihirika mu manga. Nitugarukire Rurema inzira z'ikigendwa, tumusabe imbaraga zo gutsinda ibishuko n'ibitudindiza, bitsindwe mu izina rya Yezu, tube bashya twese tuzire ubugwari, ubugwaneza butubere ikirango, mbese bube nk'itoto itemba amatama yacu, aho kugira ngo atembeho amarira. Nihita Yezu wa Kayishuka ka Serukotsa rwa Ruhage rwa Bigwago bya Muhutu wa Muhondo rwa Nkoko ya Nkwakuzi, Isati ishoka bagasamara ibishyika bishyika umutware ku mutima ishyikana ku mubiri, ingeri yasumbye inkiko nyamuca mu gakanga kabari bakagacira icyo ngo mico myiza yaciye. Hita Yezu Sositene.